wasalimia sana wapenzi wa masomo yangu ya Kiswahili. Leo subiri cyane bakunze wa masomo ya Kiswahili. Turakomeje. Tukomeje na masomo yacu tugiye munsi kurebera hamwe isomo riryoshye ryiza rivuga ku buryo dushobora kuba twakivuga cyangwa se twakora presentation. Icyo twita kujitambulisha. Wavuga ute uri imbere y'imbaga y'abantu? Ese niba hari akazi wabonye, wavuga ute ubwa mbere uri kwivuga, uvuga umwirondoro yawe wabigenza ute? Nibyo tugiye kurebera hamwe iby'ingenzi turi bubibonere muri iri somo ryacu. Mbibutse ko mwarimu ni Emmanuel Biringimana, kandi nkanabibutsa gukomeza gukora subscribe batarayikora, noneho mugakora na share kugira ngo abantu bakomeze bige amasomo yacu bayavanye ahangaha bamenye Kiswahili. Twakomye twagiye rero aho dushobora kuba twakoresha imyirondoro yacu cyangwa se kuba twabasha kuvuga umwirondoro wacu ni ahantu henshi nk'uko twabibonye. Iyo tugiye gukora umwirondoro wacu rero dutangira dute? Iyo turimo kuvuga umwirondoro wacu dutangira dusuhuza abo turimo kubwira. Kiswahili gusuhuza biri mu buryo butandukanye, nabyo rero tuzabirebaho kuko biri mu byiciro. Ariko iyo usuhuza imbaga nyamwinshi ushobora kubabwira uti hamjambo, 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 hamjambo. Ubwo ndi kubwira abantu hamjambo ni nko kutubigenekereje ni nko kwavuze ngo muraho, noneho ukavuga amazina yawe. Mimi ninaitwa Emmanuel, ni urugero nkanjye kuko ndimo nivuga. Mimi ninaitwa Emmanuel Uwiringiyimana cyangwa se jina langu ni Emmanuel Uwiringiyimana. Ninaitwa Emmanuel. Ninaitwa Emmanuel. Nitwa Emmanuel. Noneho ukavuga nimetoka naturutse. Nimetoka. Nimetoka katika kijiji. Ombo kijiji ni umudugudu. Nimetoka katika kijiji cha Gabiro. Kata ya Kabuga, tarafa ya Manyagiro, wilaya ya Gicumbi, mkoa wa Kaskazini. Ubwo turakomeje. Mbonye ko navuze hamjambo nabasuhuje. Ninaitwa Emmanuel, nitwa Emmanuel. Nimetoka katika kijiji cha Gasgaliro, naturutse mu mudugudu wa Gabiro, kata ya Kabuga. Kata ni akagari, akagari ka Kabuga. Tarafa ya Manyagiro, mu murenge wa Manyagiro. Wilaya ya Gicumbi, wilaya ni akarere, akarere ka Gicumbi. Mkoa wa Kaskazini. Kaskazini ni kuvuga ni mkoa ni cyangwa se mkoa cyangwa jimbo ni intara. Kaskazini ubwo ni bari mu burasirazuba, ni mkoa we umugo bizaterwa n'umuri naho wenda uturuka. Ni bari mu mujyi bizaterwa naho uturuka. Ubwo nabyo hari somo twabigishijemo, ushobora kujya ukareba inzego z'ubuyobozi. Tugakomeza
nina miaka 30. Fiti miaka, mimi akugomba kuivuga, nina miaka 30. Imyaka nayo ntabwo tuyihuza. Hanjye ubwo naravuze ngo nina miaka 30. Fiti miaka 30. Ushobora kuba ufite 20. Nina miaka 20. Ushobora kuba ufite 40. Nina miaka 40. Niba ari 50, nina miaka 50. Urumva ko ugomba kubwira abantu imyaka ufite. Ese wenda niba ari ahantu ugiye gukora, ushobora kuvuga aho warangirije kwiga amashuri yawe, ukavuga uti nilimaliza amasomo yangu katika chuo kikuu cha Rwanda, koleji ya elimu n'urugero, wenda nkanjye niho narangirije. Cyangwa se nimesomea katika chuo kikuu cha Rwanda. Nimesomea katika chuo kikuu cha Rwanda. Nize muri kaminuza nkuru y'u Rwanda. Ugakomeza. Niba uri umubyeyi ushobora kuvuga uti nina watoto watatu. Sibyo? Uri umubyeyi wenda ushobora kuvuga nina watoto watatu. Ubwo ni imibare nayo, kuko hari isomo ryo twigishemo imibare, ushobora kuba ufite abarenze baba cyangwa se bake. Noneho tugakomeza. Ikindi ushobora kuvuga nanone uburyo wenda niba hari nk'igihe hari nk'uburambe waba ufite mu kintu runaka. Tuvuge wenda ufite uburambe mu kazi k'ubwarimu. Nina uzoefu ni uburambe wa miaka miwili. Nina uzoefu, mfite uburambe w'imyaka ibiri katika kazi ya walimu. Katika kazi ya walimu. Aha tuzabona noneho ni imirimo. Ubwo hano wavuze ngo mfite uburambe bw'imyaka ibiri mu kazi k'ubwarimu. Ubwo dushobora kuvuga na indi, ushobora kuvuga wenda nawe akandi kazi waba ukora. Tuzabibona vuba hano imirimo itandukanye ko tugenda tuyita. Noneho rero ushobora kubashimira abantu byanze bikunze. Wavuze amazina yawe, wabasuhuje, wababwiye aho wize, wababwiye niba umubyeyi ko uri umubyeyi. Hari n'igihe wenda nk'aho ko uri umubyeyi ushobora kuvuga mimi ni muzazi wa watoto nk'aho twabonye nina watoto watatu. Cyangwa se ushobora kuvuga uti mimi ni muzazi wa watoto wa watoto watatu. Njewe wavuze uti nje ndi umubyeyi w'abana batatu. Watoto ni abana, sibyo? Okay, ushobora kuba ufite abana batatu cyangwa se umubyeyi w'abana batatu. Ubwo rero tugiye kurigira gute twabonye uko ushobora kuba wakivuga. Aho ngaho ukeneye kuba yamenya icyo ukora yaba yakibonye. Gusa twongera kandi kanyuma, ushobora kuvuga icyo ukunda. Mimi napenda mchezo wa katanda. Nkunda umukino w'umupira w'amaguru, kuko niko tuwita. Cyangwa se ushobora kuvuga mimi ninapenda muziki. Mimi ninapenda mchezo wa kandanda.
mchezo wa kandanda, mchezo wa soka, mpira wa maguru. Cyangwa se ushobora kuvuga mimi napenda muziki, mimi ninapenda kwenda hano kwetu kwende, mimi ninapenda muziki. Sibyo? Ukabura vuze uti ngiye nkunda umuziki. Sibyo? Ubwo rero byanze bikunze. Uyu munsi isomo ryacu ndizera yuko mwakurikiye neza. Mukaba mwabasha kuvuga ibiberekeyeho. Mwibuke gukora subscribe kugira ngo mukomeze gushyigikira umuyoboro wacu, hanyuma munakoreshe ya ku bantu batandukanye babavandimwe banyu cyangwa se n'inshuti zanyu kugira ngo nabo barebe amasomo yacu, noneho tukomeze natwe kubigisha kandi nizere ko abakurikira neza hari aho mumaze kugera. Mbashimiye cyane kuba mwakurikiye. Nabashukuru sana. Mungu awalinde. Kwaheri.